Yes, reka nkwifurize ibihe byiza cyane. Nizere ko umeze neza cyane, nizere ko ibihe biri kugenda bigenda neza cyane. Nawe bitameze neza, nizera ko biraza kugenda bimera neza cyane muri rusange. Iyi ni Alphonse Sport TV. Mbashimira cyane, ewana, mbashimira bikomeye cyane urukundo mukomeje kugenda mutwereka. Ni byinshi bitandukanye mukomeza kugenda mudukorera, mukora subscribe, ikindi mukora share ndetse na comments zanyu ngenda nzibona neza cyane. Muraba agaciro kuri njye, muraba agaciro kuri platform yacu dushaka kubaka kugira ngo ikomere cyane kandi ikazakomera uko mwabigizemo uruhare, birumvikana. Ubwo rero kandi shimira nawe rwose mushya ubonye cyangwa se rwose ugiye kuba wumva kino kiganiro cyacu, ikiganiro cyiza cyane, amakuru atandukanye ya siporo. Ntekereza ko mu minsi igiye kuba iza, mu minsi iri imbere, tugiye kuzajya dushyiramo n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Tuzagira n'ikindi gice cya entertainment. Ubwo rero kandi imyidagaduro n'ubundi, cyangwa se umupira, cyangwa se siporo ijyana na entertainment ndetse n'imyidagaduro igiye itandukanye, tuzaba tugenda rero kandi tubagezaho gatanu kuri gatanu. Mu minsi iza rwose turaza kuba tugenda tubitangira neza cyane. Ni byinshi kandi rero tubahishiye muri rusange. Ubwo rero twerekeze ku muvandimwe bita Cristiano Ronaldo, umunyabigwi, umunyamateka mu mupira w'amaguru, umusore wakiniye amakipe atandukanye, akinira ekipe ya Manchester United, akinira ikipe ya Real Madrid, ikipe ya mbere ku isi, akinira ekipe rwose ya Juventus, akinira ikipe ya Al Nassr, akina n'ikipe rwose rero yahariya mu gihugu cy'iwabo cya Portugal. Birumvikana rwose rero ni umusore rero ufite ibigwi byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo Cristiano Ronaldo ntabwo rero tuje kuba tugarukaho, ahubwo tugiye kuza kureba byinshi yagiye atangaza abajijwe ku bakinnyi bagera kuri bane bashobora kuzatwara Ballon d'Or. Ni nyuma y'uko rero uyu mugabo atagaragaye mu bakinnyi bagera kuri 30 hamwe na Lionel Messi bazahabwa Ballon d'Or mu mwaka w'2024, akaba rero abo bagabo batarabashije kuba rero cyangwa se baza mu bakinnyi bagera kuri 30 rero bazaba bahatanira Ballon d'Or y'uyu mwaka. Ni Ballon d'Or rwose rero izaba itangwa 2024. Bamubaza abakinnyi benshi bagiye batandukanye, aravuga ati: "Umukinnyi wa mbere na ababwira nuko rwose rero Kylian Mbappe ashobora kuzabikora neza rwose rero mu myaka iza akaba yatwara Ballon d'Or." Aravuga ati: "Ndatekereza ko Mbappe azabikora neza cyane." Ati: "Yaba imiterere y'ikipe yagiyemo," ati, "ni ekipe nziza, ni ekipe ifite umutoza ukomeye kandi ifite rero na perezida wayo ukomeye uyimazemo imyaka myinshi." Perezida witwa Florentino Perez, umugabo wayoboye ekipe ya Real Madrid imyaka itari mike, dore ko rero hamaze imyaka rwose itari mike habe na gato, yatwayemo ibikombe byinshi bigiye bitandukanye, agura n'abakinnyi benshi rero bagiye batandukanye. Yakuba ati rero ati: "Ntekereza ko bitazaba ikibazo gikomeye," ati, "kubera ko ni umusore ufite impano." Ubwo kandi akomeza agenda avuga abakinnyi bagiye batandukanye, aho yavuzemo Brot Erling Haaland, avugamo Jude Bellingham, avugamo Lamine Yamal, ariko ntabwo yaje kuba rero ashyiramo umuvandimwe bita Vinicius Junior. Ubwo rero ni abo bakinnyi Cristiano Ronaldo kubwe aha amahirwe yo kuba rero bazegukana Ballon d'Or mu myaka igiye kuba iza rwose. Rero bamubaza bati: "Se iyi ekipe ya Real Madrid, kuba Mbappe ayijemo, ese yaba igiye kuba nziza kurusha uko yari imeze?" Barimo aravuga ati rero, ati: "Sinabyemeza ko kuba Kylian Mbappe aje muri Real Madrid," ati, "ekipe ya Real Madrid izaba nziza kurusha uko yari imeze mu minsi ishize," ati, "ariko nanone nta nubwo nabihakana ko izaba nziza kurushaho." Aravuga ati: "Ibyo ni Imana ibizi." Kandi baramubaza bati: "Se bakunda kuba ko ikipe ya Real Madrid ari ekipe rwose ikunda kwigira amahirwe muri UEFA Champions League?" Arababwira ati: "Buri ekipe ya Real Madrid," ati, "ntabwo ari uko ikunze kugira icyo bita amahirwe." Avuga ati: "Ikipe ya Real Madrid ni ikipe itagendera ku gitutu." Ati: "Abantu bavuga ko ari abanyamahirwe muri Champions League, atoya. Ati ntabwo ari ukugira amahirwe, ati ahubwo baba biteguye ibihe nk'ibyo ngibyo rero byo kuba bahangana n'ibikombe bigiye bitandukanye hariya bikomeye ku mugabane w'i Burayi. Ngo rero Cristiano Ronaldo, umuvandimwe rero w'umunyabigwi kabisa, umuvandimwe ufite amateka menshi agiye atandukanye mu mupira w'amaguru, umusore watwaye ibikombe byose, atwara Champions League, atwara shampiyona, atwara n'ibihembo byerekeye ku giti cye, uretse igikombe cy'isi atabashije kuba atwarana na ekipe ye y'igihugu, ariko igikombe cy'Uburayi cyo rwose rero yaje kuba nyine akibikaho. Ubwo rero nuko bimeze. Ese wowe aba basore nibo uha amahirwe? Uremeranya na Cristiano Ronaldo, cyangwa se nawe hari abandi ubona bashobora kuza babikana ibihembo bitandukanye? Ubwo kandi nawe rwose jya muri comment utwandikiye, utubwire uti: "Jyewe abakinnyi banjye bane ni abangaba." Ati abakinnyi mbona bazegukana za Ballon d'Or nyinshi kabisa, ati ni abangaba. Utwandikire turebe, tugende twiganirira. Ubwo rero kandi bashimire cyane, nitwa Alphonse, nizera ko ukomeza kugira ibihe byiza kandi bitandukanye.